Performing iminota 30, 35. So ariko nyine buriya niko biba byana, wivuga ngo nuko ngo namamarijemo cyangwa se bashaka izindi mpamvu. Bishinzwe gukureminga ikibazo cy'iminota n'amasaha. Nk'umuntu uba mu ruganda, uramutse ugiye kugira inama Merci uba aka kanya? Ngo nakubeshya, mungu wanjye, njye nta nama namugira. Ajya gutangira bino bintu ntabwo namugira, sinzi nuko yabitangiye. Afite no kwicara akigira inama wowe ubwe, kuko umuntu usigaye umugira inama akagukurira iryinyo. Sumvisha wa muntu kuri TV One w'imuhanga ngo yagiriye umuntu inama ngo urubavu. Yes, ni inkuru ibabaje, ni inkuru yateye agahinda abakunzi be, by'umwihariko muri social media abantu benshi bacitse ururondogoro. Uyu witwa Mitsutsu wagiye muri Gen-Z Comedy, muri gitaramo gisanzwe kiba buri wa kane ahazwi nko muri ka Kigali. Uyu mukinnyi wa filimi akaba n'umukomediye, ubwo yari yatumiwe kuri stage, byamubayeho ni agahomamunwa. Byamubayeho ubu ngubu byamurijije, byarijije abantu benshi bakoranaga, by'umwihariko team ye yose, abagiye bamufasha benshi bacitse ururondogoro. Zimirijeho amatara 10 do na mikoro bayikuyeho isebeyeho musaza. Iyi ni videwo yafashwe n'umwe mu bagabo bita Aga Promota. Uyu muramuzi, ni icyamamare, aho bivugwa ko ari we muntu umanaginga imbuga za The Ben, ndetse muramuzi yaramamaye kuri TikTok, agenda afata ibintu bigiye bitandukanye by'abandi bantu akagenda byauploadinga kuri TikTok. Aho niho hantu yaje kumenyekana. Iki ariko ntabwo ari cyo kituzanye, kubera ko ikituzanye ni ukureba ngo ese kuki yafashe iyi videwo asebya uwitwa Mitsutsu na team ye, avuga yuko basebeye muri Gen-Z Comedy, avuga yuko nta muntu n'umwe wasetse. Ibi byatumye bigarukwaho na bamwe mu bantu b'abafana ba Mitsutsu, ndetse aho tugiye no kwereka mu macomment bagiye bandika muri icyo kiganiro yafashe uyu Mitsutsu. Zose yagiye azipostinga, yagiye afata comment zose arapostinga. Ariko nanone ntabwo ari cyo kituzanye, ahubwo ndagira ngo nkwereke videwo yafashe muri Gen-Z Comedy ho gatoya, urahita wumirwa. Do nta muntu muri guseka, na mikoro bayizimije man. Do bajya kuri amamoto, do do hey! Do do do, barahiye rero, barahiye, ni ukubashya. Do do baba we, Gen-Z ziritaye mwana, yagusaba. Urahiye, tasha, urahiye, genda genda. Yes, ngira ngo murabyiyumviye. Uyu mugabo Agapromota, neza neza wagira ngo hari icyo apfa na Mitsutsu, gusa ntabwo cyabura, nk'uko Mitsutsu yagiye abigarukaho ko hari ikintu apfa, ndetse ko ari nawe ushobora kuba yaramugambaniye imodoka ye bakayimena. Uyu Agapromota ni wa mugabo wa Miki, wa mugabo ufitanye amatiku n'uwitwa Kapiteni Regis Afande. Uyu Mitsutsu ari mu gahinda gakomeye, kubera ko iyi videwo ibashije kuzuza 800,000 kuri TikTok, ndetse no kuri YouTube iri mu 40,000 na bingahe. Urumva yuko yafashe zino videwo agabije kumusebya mu ruhame rw'abantu, avuga yuko ibintu bitoroshye. Abangira ngo nkubwire ngo reka nkumvishe indi videwo y'umwe mu bantu bari bahari yitwa Soti, we wumve uburyo abisobanuramo, wumve uburyo we wari uhibereye abivugamo. Isanganya cyangwa se ibyo nabonye nk'akaduruvayo kabaye muri Gen-Z gateye gate? Wowe witabiriye, byanze, wari uhari, nakubonye. Yewe, kamubwire story rero ukuntu byagenze. Umushumba yavuyeho, bahamagara Mitsutsu na team ye, ari naho haje kubangamira Fally Merci, kuko yari atangiye kwamamariza ibihanga bibiri bitajya bihura. Hagezemo noneho advert, Merci ahita arakara. By'akanya gato. Merci atangira ibizahoraho. kugira gutya. Navuganye na Merci nyuma, iminota Mitsutsu yari yahawe, yari yahawe iminota 10, yari yamaze kuyirenza, amaze kugera mu minota 20. Merci acira amasiri, Mitsutsu ntiyayabona. Arakomeza aravuga, batangira gushyiramo. Ibinanda rero bagira bafata umwanzuro, bakupa mikoro, kupa mikoro. Yande? Ya Mitsutsu. Ya Mitsutsu. Kuza ukamenagura kasike, ukaza ugakubita ibiki, ukerekana umujinya yuko ngo ubabaye hanze rero. Reka icyo tukiveho, ahubwo nkwiyerekere comment zagiye zandikwa na bamwe mu bantu bari bibereye muri Gen-Z Comedy, ndetse by'umwihariko abakunzi ba Mitsutsu. Ngizo zirebe, hanyuma reka nkubwire ngo tugana ku musozo, kura subscribe utazarucikwa na bimwe mu biganiro tugenda tubagezaho birimo ukuri kwinshi cyane cyangwa ibintu byo myidagaduro, showbiz. Mbega ni hano wabisanga kuri Mr Today TV. Kura subscribe, ndakwinginze, utazaducikwa na bimwe mu bintu by'ukuri. Niba nawe uzi ko ukunda ibintu by'ukuri, nta handi ugomba gukora subscribe, ni hano kuri ino YouTube channel.